Rocky Chimomo. Uhum. Na Filipito. Yego. Gudu gudu. Gana Tomboji. Ninde muntu wakuza mu bwongo bwa mbere watekereza aho batereka muhamagara mbwe ati please send me 5k. Ikambere takeover izwiho impano, takeover izwiho gutwika abahitinzi n'abandi bose muri rusange. Uyu nguyu ari muri kariyeri ya sinema akina filme, akaba hari byinshi uretse no gukina filme. Hari izindi kariyeri afite n'izindi tala afite. Cyose cyo ni umuhitinzi tu, ni umuhitinzi. Muzitwa Tony, ariko abenshi bakurikira filime nka bamenya n'izindi filime nyinshi cyane. Muri bamenya mu muzi ari Coconut. Ariko reka mubaze uyu nguyu. Eh, buretse tubanze tumwakire. Kibuwe. Reka mvuge ngo rero nzaje reka twakire Coconut cyangwa Tony. Coconut, mpaye nka butamusha. Abuze gato ngo witiranwe na. Shiraho mikoro usuhuza abantu bawe, none kugira ngo ubemeze. Itureba agasene ko muri bamenya bazwi cyane, bazi cyane. Ufite umushiya nako abantu uri hejuru. Afite umushiya se harya Tony. Eh, nagashaka. Eh, nago yabura, nago yabura. Oya nta mushiya. Wegerezaho mikoro yacu irakurura cyane. Umuaktrice. Ariko agomba kuba ari prete. Usanga akinira hano. Nk'ahantu wahuye na cyabamenya kikaguzura. Oya none reka mwereka ari sene ajya akinana na Shafi. Na Shafi. Dore Shafi mule. Pole pole. Ariko pole pole Jean Paul. Nyine ndamuzi ko namuzi ukuntu we yaktinga muri iyo. Pole pole Jean Paul basi. Uskunu yaktinga pole. Akina cheatinga mu boyfriend wanjye. Eh, aha. Cyaje. Nago buze. Acheating mu boyfriend wawe. So akagutereta. Ya dusanzwe nyine tubiziranyeho hanyuma umutipe nyine akanjyana kumusura. Anjyanye muri ghetto nyine ya Paul. Then tugata tumucinyuma tu. Mugacinyuma Paul. Oya. Tugacinyuma kimasa. Kimasa wawe. Cyaje. Ibyo nibyo turikirwa nkore. Sha bamenya urumva abantu umuntu ugiye kwishakira mpaka muyangari kwisakira mu buzima bwanjye meze neza sha basa neza merci murakoze imana ni ndo kwambitse ujya kuza muri show abantu babiri ehe bahesha rutse umuntu yakora ikintu cyiza bamushimira bahesha rutse bari yitwa Karine afite shop mu Ikaze House. Okay, Karine wakoze cyane. Hanyuma ninde muntu wamukoreye makeup yo ninge rwose urakikorera umeze nka Muyango se Muyango afite makeup ubu nyine iyo yayikoze ubundi yarayikoreye. Impamvu nari mbikubajije ni gake cyane usanga umuntu nyine yikorera makeup w'umustari abenshi barayikoresha. Oya nsanzwe nyikorera na La Joxy ariko ubu nayikore ko nta mwanya wo kujya kumureba na lift. Eh, wahise ugatona uravuga ati fresh kabisa. Yego. Wow, turagukunda cyane n'abandi bantu bamukunda mwaza gukomeza mutwandikira message. Ni umukinnyi wa filme, uretse gukina filme hari ikindi kintu ukora? Yego. Business. Yes, namamaza ibintu bitandukanye. Wow, ndahita nkomorezaho mubaze nkunda kubona wa travelinze cyane. Hanze y'igihugu kabisa ikintu kitwa indege wakigize bis. Use cyangwa kamu. Naza ni ngombwa ko nabyo ari kubimbaza. Eh, dore ngiye tubonye cyangwa. Use go traveling no kubanza. Eh, ni tuba tugomba kumenya business ye wenda shaka kuba giye kuduhagararira kuko njya mbona na ba ari abagenzi bakazana n'ibikombe. We never know iyo tubonye uri indege ari n'igihe tuba tuzi ko wenda ugiye nko kuzana nka award runaka nawe cyangwa ugiye mu zindi business zatuma industry yacu ya movie tele imbere. Nanjye mu minsi zaburiya nzagarukana award. Yego. Cyane rwose. Inshallah. Muyango nago byishimiye. Nabyishimiye cyane rwose. Urabyishimiye? Cyane. Okay, twibwirira rata sinema mu Rwanda. Iri ku ruhe rwego bitewe n'uko mbere wenda mwari mumeze utubwire igihe umaze muri kariyeri. Ese bitangiye vuba cyangwa ni ibintu byatangiwe kuva kera cyane? Oya, ntabwo mbimazemo igihe kinini. Mbimazemo kuva imyaka ine. Kuva 2021
nibwo nagaragaye muri filme ya mbere ariko uko mbona sinema nyarwanda ihagaze vraiment yateye imbere ukurikije uko byatangiye mbere ubu biri ku rundi rwego biri ku kazi kadutunze ka buri munsi ubu byakubeshaho byatuma nyine ugira ubuzima namwe murabibona ufite ubuzima umeze neza ubuzima byose mbikesha sinema nyarwanda byose bikesha sinema nyarwanda cyane rwose kuba uriho ushobora kuryo karyama ukagira n'izindi bizo ushobora kwambara ushobora gutraveringa ushobora mu buzima bwa buri munsi nyine kubaho ibituma umuntu yabaho ako tureka tuganire nkuko nawe uri muri studio eh tuganire mu yango ndabona we bana kabisa ari gutumva nani yumiwe igese cyamurenze mbabarira cyo nyibyirire ukunda gute nicyo gihugu ujyamo kitari u Rwanda ukumva uri enjoy inze tu oya sho iradiwe ibyo byose ngo mu gakombi tangaza yego kirahari ariko ni byinshi Oh, ariko araho uje ugera nyine sho ikaribwa ni nka bibiri ni hehe ya mbere oya bastubwire uzi impamvu ndashaka kumva kubera mfite proposal kandi ndashaka guproposeza ahantu ikindi gihugu kitari u Rwanda eh so barundangire nk'ahantu najyana nk'umukunzi wanjye heza hagushimishije wigeze ugera ukavuga ati wow sinzi byo umuntu akunda ariko ahantu na travelinze kumva ndishimye cyane ni muri Accra Ghana ti turagiye muri Ghana muri Ghana buriya ni heza byatari njye nakunza ama kwa kunda beach sinzi wowe ibyo ukunda nanjye ubwo nkunda beach eh sorry sha nibyo kabisa nkunda beach ntabwo turi kabeshya Ghana ni heza Ghana ni heza neza cyane ubwo buriya ahandi warumbwiye hamwe oya ase ko turi kwanga nibanga yego banza hari amateka atari meza aho hantu utinye kuvuga wanze kuvuga ashobora kuba ko kari ibanga okay nawe zamura gutya nibanga yego we turi gututinda wow mbira filme muri filme zose wakinye filme yakugoye ewa wakinyemo ikakugora bakaguha amasene akorogana akagutesa ariko bikarangira byibuzo uyakinye neza mbona ngo navuga ko ya nkorozi gusa nyine kubera amafilme menshi nagiye ngaragaramo iyo ndi gukina ubu The Visitor ica ku Manga TV kuri YouTube channel yabo niyo yangoye cyane nakinye nyine ndi umubyeyi nitonze urumva nyine ntago nari mbimenyereye nibyo byasaga nkaho binonze gukinana ibintu amakanzu nyine kugaragara nyine kwitonda ndi umumama noneho umwana ananesha n'umutwe warabyaye ufite umwana akagutesha oya mba mfite umwana mbere mukasa ari kanesha umutwe we The Visitor mugende muze kuri iyo filime yango hari igihe twaga turi kuri seti maze ngenza akavuga ati byibuze yo mumpe ikigore kibe kaba ari cyo nkubitagura gutyo ni muri iyo filime nyina nkubitwa abakunzi banjye nyine barabizi barabibona mba nkubitwa amanywa nijoro umwana yarananiye pe rudisi seri nk'igihe umuntu bashobora kumuha role ikamwafekta muri sosiyete hanze bakamuha nka role mbi ku buryo yagera muri sosiyete hanze abantu bakamubona mu yashusho tu cyane urugero nka ngenzi urugero nka firme na kinye bwa mbere twari inzozi ninjiraga nk'ahantu abantu bakambwira ati dore wa mudamu w'inshinzi sasa kandi ubuzima busanzwe ngenda abona unatuje rwose ngenda tuje yego nabyibona se ujya utahana n'amanota ntabwo mbizi buriya abafana bandi baraza kutubwira basanga mwe ngo tubwire hano atatu abantu turi mu kwezi bazigomba gutaha baretse ngo ubanze mwitagature kwazo ubwo ni gifite ngo yango nko muri filime gutyo umurebe kubera ufite inararibonye agiye nko gukina filime mbabare umbwire nka role eshatu ubona zabera mu yango ya mbere ya mubera gushyira ari umudamu yego ari umudamu
umudamu mwiza nyine ni umudamu mwiza mu buzima busanzwe ako muri filime sinkeka ko yaba umudamu kubera iki yakenye mu mutwe yashyize twa tuntu tw'abanyacyaro ikindi cyamubera cyidi gukina cyetinga oya Come on, Mungi, and I'm saying, I'm a bad bitch. I'm different. I'm a bad bitch. Oh my God! God damn. Nzuko amakarate. Cyangwa sakina rwana yego. Nyina ngwana. Akosha. Tony, nawe kuko ngo nago muzi hamani. Nawe menye sinda. Oya, ukubona lookinga muri filme, turi kora muri filme. Nyina ni byare arego uvuga ukurikije ukuza umuntu. Nge mbona tuje mukuntu. Rero ako msin mukabona nirwa nigaragara. Tikivugira ngo. Okay. No. Nzamukinisha nde. Baba ni uzakinisha mu yango film. Azanyemereza ukina muri filme zanjye. Eh ahubwo ikintu ngiye kutankubaza umuntu abikunda gusa. Wenda adafite iyo mpano. Birashoboka ko umuntu ashaka kumutraininga akaba yabo umukinnyi wa filme cyangwa gukina filme ni talent nko kumuntu abo muhanzi akabivukana akabikurana. Oya hari abantu bashobora gutraininga bakabikora neza kabisa hari nabandi uba usanga ari imano ye nyine nkanje nawe kubyina ari umudragdira yamba I'm going to go to the cinema.
amahoro n'imigisha bimubeho. Amen. Nabonye ari mwivuga butumwa muri ino minsi. Aha. Ari bize muri ino minsi. Aha, dukomere usiyo dukomere ngasi. Usigara umuvuga butumwa. Ni bahavu mvuze. Naho ariko numvisha rukuno. Nawe umuhamagaro ngushaka kuba ufite. Oya, ibyo sinonaha byo kubitangaza. Ako siko twimye amakuru yose. Shabaza gukubita. Ndacyari kubyigira. Kimushaka kutubwira muri ubuzima. Uri kubyigira? Ndi kubyigira pe. Uzamuba. Ubuteganya ariko bumuvuga mutu ubumuvuga butumwa. Yego. Ahubwo nari numvise avuze ngo ndi kubyigira. Ugiye kubyigira kuba umupasterine itari kubila yewe gute ajya muyanga rumi ugiswa biyamira gute ilai eh kwa jina la Yesu oya nakondolese tubiye kandi pongi mutsumwaniza kwa tayi kuba ariko se urushe ndose javuga ndashaka nko kuvuga ngo mana we ubona bitambira Sibyo inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yewa ndo kaje ko oya byakubera. Pastor byakubera. Byakubera. Usaka ko muyango dukubatenira hano ya hostinze nibikire. Arane bakavuga ati torerago byaku. None se ngiye ko nere. Torero rye. Are you sure? Yeah. Urere. Ubu rukunyereko. Ubu bishatse nakurondora hano ngata mbuye bya hano. Go deeper. Eh ufite n'umukurondora se? Kandi nkubwiye ko ngiye dipa. Ikarivuga. Toni uri tayari? Ndi tayari. Babara. Babazwa niki? Uvuye mu rugo wanjye. Ah. Yo, urakorogana mu buzima. Oya, cyangwa ni nuko ya mamaga yakumva ndi mu rugo. Oya, none se hari yerekwa rero. None se ubu niwa mu rugo. Wana kwerekwa mvuga ngo rero hamagara toni mu maza hanze. None se ubu wowe ntagareho waruvu. Sa abantu rero batangiye kunyandikira ba message toni neje abantu ngo shanga umva ngo buryohe ngo akinyeri igisambo ngo byavamo cyane rwose nime se igisambo niki igisambo se ukiba oya igisambo n'umuntu wibase n'umujura oya igisambo n'umuntu w'Imana we n'umujura bro kare umuntu wiba igisoma Ubisome ni byinshi cyane pe. Mhm. Salama bashuto ninda mwemera cyane na nahaguruke murebe ahagaze ni Pascal Ikayonza. Pascal shakurebe. Ah Pascal. Pascal. Ngohi. Sho babari ariko haguruka kabisa. Twikama. Ako mumbo usizisiwa. Jora ni njye uri kugira. Oya Pascal rero. Eh, warishimye Pascal umuhaye sho. Delicious. Pascal umuhaye sho. Eh, ako na Pascal wi wanje nabanza riye sho. Ahubwo ni njye ko uri Pascal. Ahubwo njye ni Pascal wa? Ukayonza. Ukayonza. Eh, ako hari n'ugikondo na sho akuburiho. Ndabo bese neza ari kumwe na Deep Buzz. Nasuza Deep Buzz song. Mhm. By the way, mfite performance kwa gatano trick unyitege we na muyango. Ako uteguye kwa kabiri bro. Yatabwo. Ibaze ko ari gutegura. Mhm, DJ Chuki byamubera gukina ari boss ni Fisto Kagugu, boss wa hehe ari boss tagira ipinya. Mhm, ni Angelique Muhanga ndabakunda cyane, urakoze Angelique. Hey ni Letitia, nizere ko mumeze neza abantu bacu ndabakunda cyane. Byagera kuri muyango bikaba karusho muyango ndagukunda cyane n'ukuri nishimiye no kuwagarutse nari gukumbuye wambaye neza byatari Tony bimera gute kuba warumenyereye nko gukina filme uri umuntu w'umusazi uri hejuru ukaba tujya nko mu yindi filme bakataba guhindura role totalement ukaba tuba nyine ikindi kintu ibyo nibyo byambaye nyine biragucanga uba wumva ari nk'ibintu bishyashya bari kukubwira ariko kubera ko uri umuhanga mu gukina ntago bikugora cyane nyine okay
byose biba ari sawa cyane. Mubaze filime yakinnyemo mbigire caption filime ngaho. Kuse ninde none utangiye gushaka kudushyiraho caption zacu. Duhe titles nka filime nke nk'eshatu enye ugaragayemo. Ne harimo inzozi. Inzozi. Ya Pascaline. Harimo bamenya, harimo Love is Blind, harimo niyo ndi gukina ubu yitwa The Visitor. Love is Blind, yes. Urukundo koko. Harimo na Gashugi, nibagiwe Gashugi. Ni nyinshi. Nuhe mu akteri ukorohera gukinana nawe? Wanyoroheye. Ukorohera, iyo wumvise ko ari we mugiye nko gukinana na Sene, wowe wumva worohewe biryoshye. Iyo umuntu wese ko duhuye. Biranyorohera. Biri mu maraso yanjye. Biri mu maraso yawe ntago ari ibintu. Biranyorohera rwose. Ubu none hano haje umuntu avuga ati Role yo gukinurira amarira yahitaza. Oya iyo Role yo sindayikina. Bambabare ntibazanayime kuko banza ntayo niyo nashobora. Ntago wayishobora. Ntayo nashobora. Amarira yawe ntago ajya yarakamye pe. Yarakamye. Noneho muyange ukuntu arira ubusa. Wari wabona muri aka kwezi kuri kandi hari ukuntu mba nabihoreye njye naramubonye njye waramubonye ndi kurira njye ndarira noneho kuri telefone kwa kuri umuntu akubwiye ikintu gisekeje ngahita nseka yo nakomeza nkarira ndi guseka ntabwo nzara wakibonye so bimeze neza cyane kwa meze isi yose msibi ni ibiki koko wanshyizemo njye simbizi ariko nitwa Nancy umve ngo Nancy ngo kunda na Muyangusha ako Muyako abakobwa bagukunda nanjye ko ndabakunda wagiye ubabwiye nanjye ndabakunda nawe urabakunda nuwuhe mukobwa wikuyemo wemera nk'umukinnyi wa filime mwiza ni ukuvuga ngo mu Rwanda wowe wikuyemo utaje ntunatubwire wenda ngo uzwi cyangwa ikintu cyangwa utubwire uwo tutazi ariko wowe ubona ko ushobora umwana akina neza. Tracy. Ariko Tracy so ndi twahuye w'inzobe. Oya ni imibiri yombi azi gukina kabisa. Tracy ni inzobe wa. Oya ni imibiri yombi turakinana no muri The Visitor iyi filime ndi gukina muri ino minsi. Ntabwo ariko uzamuzana. Ngomba kumuzana kabisa. Sibyo? Yego. Okay. None se ko hano hari ikibazo kitajya kibura. Tony ahagaze. Singo sa la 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 pa la la. Bikanyibaze muri discipline rata. Yego. Tony ahagaze gute mu rukundo? Ahagaze kware cyangwa la. Ahagaze kwasi. Urikumbaza cyangwa. It's love blind. It's love ejeshe rwanje do. Kukarubanda. Yose biri kubaza Muyango niba nimpagaze neza mu rukundo. Oya. Ariko nanakuvugira. Tugira twumve. Oya reka yivugire. Oya nabanza mvugire twumve. Singo. Ntabwo wabitukora. Tonarise. Igose. Byose nyamuneka turibugwa. Wambwiye uburyo mpagaze mu rukundo cyangwa mbaje niba ndi singo cyangwa ndi mariye. Mbaboya. Yaciye hirya no hino. Hari ukuntu uba ushaka kugera i Nyamirambo ukikatisha za Remera kugira ngo utagira ibyo wangiza cyangwa wonona. Nari kumva babikubiyemo nyine hafi aho. Tony wambara ugafasha abahungu banjye shamba bari ubu bameze kuko wasaga wabaye no kwivuga mpagaze neza mabaze ko utangaye kubabaye ntabwo mbabaye uzaba hari akantu nabonye ko yakose mukobwa iyo mubwiye ndagukunda ukaba mwanga ufite boyfriend ngo ubugira mbakunde muri babiri rero hano nta kintu bitubwiye niyo mpamvu ngira ngo niba uri singo bitubwire kandi nanone niba hari ukuntu bimeze ubitubwire ubundi mwereka utuntu twikorera singo o engaged singo nzamurira di Tony dufashe tuzamure gutya gufara inuwa inuwa babu dani ewe byahatari dani muraziranye ntabwo baba baziranye dani nanone ariko oya dani ukora hano ku isibo gutya oya none se rata no muzahanari ashyizeho n'icyo bise char de peau dani
Natangiye kintu ndiye kwibaza. Kubera iki abakinnyi benshi ba filme cyane cyane aba bakobwa. Iyo bageze hanze akenshi batita bagaruka bahita bakomeza ubuzima bwo kwibera mu bihugu byo hanze. Ariko abonzi benshi bagiye kubera babaye mariye. Numva ngo ni ingo zabajyanye. Ni urugo no kubaka. Abonzi njyewe bagiye bagenda. Na ntabwo yagarutse. Nanarika ari kumwe n'umugabo. Wa undasiana. Nawe ari kumwe n'umugabo. None se wowe. Ugenda ugagaruka nta mugabo ufite. Ese ko ushaka kunyicira isoko none. Yewe navuze ko ndi single none urashaka kunyicira isoko. Uri kwicira isoko ry'abandi sha. Kwicira isoko utari. Ntikishimiye. Yewe arashaka ko mubwira byose kandi ntago. Ntitwishimiye iryo soko. Cyane rwose. Nikimeme ngiye najya kuvuga ubutumwa itorero rye. Uriyo. Baramuba mambre ikambere. MC buryohe hita ufatiraho mwana berana sana uwo Tony Tricky seko ya MC yo message yahimbye yinyereka yitwe kamereka ngiye ariko se ntago hano umuntu yahimba buretse Tony impani yisomere MC buryohe wambaye neza turagukunda fatiyo hasi hasi hera uwo Tony nawe arasa neza murakoze cyane yes Mbe bibiye gufatiraho bira. Mbe ya waretse kuneza utagira ngo kuko ndayihimbye. Reba. Musomye. Ndore singiye muyanga ni musomeye yese. Soma hano. MC buryohita. Eh niyo niyo. MC buryohita ufatiraho mwana berana sana oto. Ubona ko mandi kwijije. Ako sinashobora. Ukusha tuni naga je yisuze muyango. Kumbe murabibonye ibya muyango. Usenya cyane. Eh murabimenye byibuza muyango mumenye wariwe. Ko atifuza ko. Ariko rero nyine rero kwikenda se cyangwa na burikira. Uja ukubuke reka tuve mu buzima bwa movie. Niki niki n'urwenya. Ugukurikira showbiz yo mu Rwanda. Eh gaki. Ntabwo ari kenshi ariko ni gaki. Ko ngenge kukubaza ikibazo cy'umuturika abantu utekereze neza. Yawe. Ko abantu bakije hano. Eh. Cyangwa babariye kuri umushuti wanjye. Oya wimbabara kuko turi inshuti mbaza nini kintu nane urese gutsinda no gutsindwa bibaho. Gutsinda no gutsindwa bibaho. Yes, n'umusaza umuntu uri bunyica n'insuko. Dufite Rocky Kimomo. Na Philip Peter. Yego. Si babiri? Ndabazi bose. Eh kandi bose bari skuru bameze bose bari to status yabo. Ni ba team nta kintu kintu. Muri bo ni nde? Aguterese wa mwemera. Ah. Na rokura nkota cyakibazo. Araye. Eh, umubere girlfriend. Eh, umubere girlfriend ari tayari kabisa avuga ati tata tujya no mu rugo turushinge. Kera ko nsanzwe n'ubundi ndo mufana wa Philip Peter. Apa! Philip Peter Simone yakujyanirana. Eh! Ya no se ndo mufana we ariko aba yari bunerese nk'ikibazo mbajije. Ni ikibazo ntago biri ari ukuri. Ibazo ko bino bintu bintunguye. Nyine ikigaragara cyo Peter papira pa ni kintu gikabiza mu gahunda. Ubu rero abasore bacu ni gutya ngengira gutya nkabatamo. Kuko mwe mufite abagore ni kanura mu inyanga mu nda. Eh kumba afite n'umugore. Yego eh mapo kumba ufite umugore. Usko ufite France Brelon. Mozi shado uba mubwire. Oya nta mugore afite cyo. Ariko nyine afite aba girlfriend biraho ngaho barishanya. Ntabwo muzi bamuvuga ko ari mari impeta siri yambariye asesemeji ariko ubwo muyanga ariko bivuga cyane ngiye kumubona ariko uyu no napanuye namumushakira natato ni tuvuga ibintu tusubira ibindi wizerera muri pase urukundo rwa pase ruraramba hari abo biramba yego Yes. Eh, pase. Nje ama kwese natashye zari pase. Kandi banye ndi pase. Ndi pase. Pase amazi kugatuka. Pase adahungati. Mpereza nimerozi. Ndi yeranje. Ibindi ndirwanaho. Ndirwanaho. Ako nanye mfite abantu nahuje. Babanye uyu munsi bafitanye n'umwana. Hakoze na mariage. Eh. Cya bintu birakora. Eh.
bintu birakora we. Reka pase tuzayiganireho twumve. Abantu bahise bashaka kumenya abo twahuye. Kosha none uzipase. Reka rero uhuze abantu bagende bakundane bakuvireho indimi. Tuzaganira hano murabizi kandi tuganire. Ubushuti bwa ukahita uvamo bakagusiba na Gome. Ora Gome iri gusiba pencil. Ukahita uvamo ntibazaribwe. Nk'ubu ngubu ushobora gukora gashya. Nazare umuntu njya gutumira ko se nanjye manza nkabwira MCMC Maldo maîtresse dufite umutumirwa ari kibazo zaba ndebye ubeshe utange pase oya rata umva nkwereke pase nje numvaga atari ibintu byatari byatuma urukundo rukomera byatari numva ari ibintu bitabishiriraho kubera ko nabwo ntabukwe natashye butari pase wengye none ho umukuzine wanjye nje wamuhuje n'umugabo we akakanya kandi bari kumwe bari mare baranakundana cyane unabitambitsemo wabo umwanzi wabo none se nk'ubu ngubu nk'urugero reka dufate nk'urugero nk'ubu mayi ariko siko wari wajyanishe na Tony ariko mana none Yesu ariko siko ninjiye bakahita bambwira kuri reception ngo wambaye ngo kimwe nk'umutumirwa wanjye yego wari wa ndabizi baramwe mwabivuganyesha murayambonye ndi gusohoka nko mu modoka ahita asubira inyuma aravuga ati njye guhindura ujya bantu ahubwo tuhita tujya kuri date nambaye inkweto zirimo umutuku akamwereke bose mu imbere n'umukara akantu k'inyuma akitero n'umutuku yego se ato tute dushaka hantu tujya ubundi ukunda gusohokera kandi twize bwa mbere nk'ubona amaso yanjye yakubonye koza koko umudije kuri koza uramuzi kozaba umudije shawo ndamugutuye ariko niwe icyo gihe umbwiye ko waba uhari nanjye naza waramzi ariko ndahari abantu bita koza ndi umuntu uri koza mu masaha y'ikigoro abatunzi bari mu Rwanda unyongeremo mfite inka ariko niba zitakanda nivuga ngo uzi ko biriya bintu byo gutanga bitakibaho iyo wasohotse rata nk'umuntu wenda uvuga ati Tony ndamukunda ndamufana ndifuza kuzasangira nawe ihamugurira iki ariko uri kumbaza kujya uyu munsi uze no gukingurira muya uri kubyumva uyu munsi niwe uri buze kugura kuri tabura turaba twicaye tuba turiho kuri tebo ntarebe kandi ndi kuza numva uvuga ngo mu buzima bwawe nibwo bwa mbere ugiye kugura shampo ndangwa icyoroheje wenyine ntushaka kugura muri champagne rwose ndamuza kunywa sava n'ahumura ndabanoroheje cyane hari ubwo ndabamukuye ariko muyango bafite gahunda yo kugukura ngo aranywa champagne muyango ni eshanu nazigura ariko muyango nyine tugomba kumuteza imbere ariko imibare uyibonye savana natubwe mu ijoro arimo savana senk diva kiri cya mbere ni imibare kabisa yarata urumva njyewe nemeye savana ikarito iri joro se iri joro muya nizere ko atari buze kunywera ntabwo ukwepo wowe uramwohereza kuri turamwohereza ka fagitire koza abandi munsi akamuze kuza koza ji turaba duhari tumeze neza byahatari so filime uri the visitor izaso yarasohotse ubu ngubu ego tugeze ku gice cya gatatu icya gatatu ubu bigarukiye he udutera amatsiko kugira ngo tujye nabigarukiye ngenza ava muri gereza akinjira akaniga akakuniga yavuye muri gereza agarukana amafuti tena cyane rwose ahubwo sinzi uburyo yanasohotse muri ariko ngenzi ni umwakiteri mwiza pe cyane ari ngenzi n'abamenya ninde wa prefera mu biki ugiye gutanga awadi y'umwakiteri mwiza byaterwa rega ntabwo bakina amarorama ubyibuke serore zirakonta muri filime ngo
Ubusenga bamenya yabasha gukina role yange. Bamenya ntago yarabasha gukina role. Onke ashaka ko yabibasha ko ntago nabona. Nago nene nabona akina ari umugome ariko ngenzi kabisa ubugome bumurimo. Sha. Nyine arabona ko handi hari nka nkasenwe twakinye ari kunigira muri Crudoro. Yegereza ka Michael. Namureba no mu maso yabona nkabona ko kafite uburakari. Amahoro n'imigisha bimubeho akomeza azamuke ari mu bantu nabo bari gufasha sinema nyarwanda kuzamuka. Ya narishimye kubera ko amaje gutwara ubwo se nimwe simbona amaje gutwara nyinshi. Amahoro n'imigisha bimubeho, nta kindi cyo kumuvuga, akomeza atera imbere, aturwanirira ishyaka cyane muri sinema nyarwanda. Icyo kintu nicyo kabisuvuze neza. Hanyuma mu bakinnyi ba filime bo mu Rwanda ninde abakinnyi ba filime apana abandi bo mu buzima busanzwe, ninde muntu w'inshuti yawe cyane ushobora kubwira nk'ikibazo cyawe gikomeye? Harimo abantu babiri. Ndenande harimo Shafi, hakabamo na Bahavu. Na Bahavu ukuyemo abafamiliye bawe, wenda God forbid, Imana ibikurinde, ufite ikibazo cya 5K, ninde muntu wakuza mu bwongo bwa mbere watekerezaho batereka muhamagare mubwiye ati please send me 5K cyangwa nyohereza amafaranga? Ni benshi we nge, ni benshi. Inkoramutima yawe uhita umusuhuza kuri televiziyo, ndabizi ibyo byose niba ari inshuti yawe. Ntabwo ntekereza ko aka kanya ari kuri televiziyo. Ntacyo, ariko hari abandi bamuzi bavuga ati uzi ko kuko ari byo bari buze kubimubwira. Gukora bari nkora mutima yawe pe. Sani ngomba kumuvuga, hari uwo ntavuga ariko undi reka muvuge, yitwa Gina. Gina. Nshobora kubona na muzi. Uramuzi kuko akunda gusohoka. W'igikara? W'igikara. Muremure. Muremure uteye neza. Ubyibushye. Ariko uramwumva. Gina ndamusuje cyane. Agendana n'undi. Ntabwo mutaba muziranye. Turaziranye. Agendana n'undi nanone w'igikara witwa, ndamwibagiwe, kandi afite izina ririmo niba ari imibare zero. Urabazi zero? Kuna bazi sha, umva uri imfizi ya Kigali. Zero na cyo urabazi? Bararyubatse. Ndasuza zero cyane. Zero arasetsa cyane. Ndarasuje. Wagiye. Utiki. Nzabahuza na Turiki nawe bamenyane. Ntabwo ndababwira baze kuza kugushyigikiramo ya. Ariko ni byiza disi kuba hari umuntu bitanu n'amafaranga make cyane. Ariko kumva ko hari umuntu nyine ushobora kwizera ukavuga ati ntayo mafaranga. Ya. Inshuti zagutabara, ariko hari n'undi. Hari n'undi witwa Karine, ndamusuza Karine wikabuga. Ariko wamuhishe. Karine wikabuga disi, inshuti yanjye narubwo duherukana. Kari, bari banze kukuvuga. Ndabateranyije. Oya. Oya, uri ntabwo yamuvuze. Oya, nge mfite, navuze ariko mfite abantu benshi. Nge ni benshi. Okay. So, ese uyu munsi dufite triple play. Ejo top 10 Turkiya yarayitwimye. We na Dani. Baravuga ngo bazayiduha uyu munsi. Sha, hano hari message zawe nyinshi byatari. Gira icyo ubwira abafana bawe n'abakunzi ba sinema z'inyarwanda. Ariko I wish ko nazakubona nko muri filime iri international, nkakubona wageze Hollywood. Cyane soon. I? Cyane rwose vuba. Vuba. Vuga ngo inshallah. Inshallah. Imana ibiguteremo inkunga kabisa. Bizagende neza, hanyuma uzagaruke muri takeover byibuze ufite boyfriend. Nayo ni indi step y'ubuzima. Si byo trick? Mbese ni itegeko. Eh, none se uzabaho gutya gutya gusa. Maxime yavuze ngo mwambaye n'ibintu bisa. Urahira. Cari nani nabararimye ngo nshimiraho ntagera bavugaga hehe? Mu mugongo. Ubasha kugera mu mugongo? Ko nabonye ubuzima bwo kuba umuntu ari single butanga amahoro.
ariko arije n'umupira wa yakubera mahoro eh uwo ni we nshaka rero uwo mahoro aha aba type tujye dukorera abasheri bacu bagira mahoro apane ibintu bya stress eh apane ntambara apane ntambara ngo mwirirwe mujya sheri wawe cyangwa uheruka yarazi password ya telefone yawe eh wereka reka moya sheri wawe azi password ya telefone yawe ajya muko ashaka uko ashaka nantsinze naba ndyana namubyutse ako no gusinziriye ngamwe yere bumenye ko ubwo yari mari ako na boyfriend aba sheri wawe nawe ntacyo umuje abantu njenzi bari married umugore kubera iki kandi ni na byiza to ntabwo ari ngombwa nyine kugenda muri telefone y'umupartenaire wawe nanjye impamvu afite password zo kugira ngo ajye muri fone yanjye ariko hari ibintu byinshi njye nk'ubu ngubu reka amatere na story njye nago sinzi impamvu ntayigira ndi suppose kuba nyifite ariko ntabwo nyifite konteri y'umuriro kugira ngo ure umuriro yaba muri telefone ya papa Miguel hari igihe njye ntanasanga nk'umuriro washize ntabwo ndi umubyutse ngo ubyuke ugure umuriro ngomba gufata fone nkafungura nkagura umuriro bakashyiramo so urumva ko urwo rugero rutoya nyine ni emergency ushobora gutuma njya muri telefone ariko ntabwo wajyamo ngo ujye gushakamo ibibazo ngo whatsapp kamo urabibona babwize ukuri niba ugiye muri partenaire muri telefone mu partenaire wawe ushakamo trouble do ntabwo wazibura nibyo uri dakora na muyango ntabwo uyibura ushobora no gusanga n'umuntu gutya gatumwa rwangenda nyarantu abantu azana untantu shu waramutse ute ariko ashize nk'amezi nk'atanu mutavugana murakaza kumvisha shu waramutse ashize amezi atanu ngaho rero umuhini ukawuri inyuko ni hantu ujya wumva uko ariko mwazantumiye nkajya mbaganiza ibintu si uko ni ibyo tuba dukeneye rata ntabyo rero mubonye jya ubwira abantu nka ba Toni urumva batara na ibyo tubyihorere ntabwo ari byo nimujye mwirengagiza none se rata nk'umuntu ko hari uwo nzi wakopiye watsapu y'umugabo we muri telefone ye wamubwira iki uwo ngubu rwose ndamusabira gutuza ashobora kurwara atazi n'ikimuteye indwara si ukugura agahinda kweri undi muntu ari umuntu mubi umugabo cyangwa umugore ntabwo ari mata ya telefone ko ariko ubirebera iyo umuntu ari mubi shasa tanira mu expose oya umuntu ni mugare ahubwo umuntu ni mugare telefone rwego ntago ari telefone ushobora no kuba nta n'ikintu ufite cyo kubikora ariko abantu benshi bafokasi ni kuri telefone cyane buriya telefone telefone ni way of communication uziko telefone hari couple nyinshi yatandukanyije sinzi niba icyo kintu mukizi cyane erega hari nubwo ubu bibona ukabona nk'utuntu amaze iminsi yikora kavuga ati ariko ahugiye kuki ukajya muri fone ukabona ibyo ahugiyeho ariko hari nk'ikintu kiba kitagushwanisha n'umuntu kamembe ushobora kubona umuntu uri kugenda akora utuntu muri iyo minsi ubona tutari seriye ukabona umuntu rwose ntari kuyisiga iruhande rwawe ari kujya muri dushe ukabona arayiteruye oya ibyo si ngombwa ayiteretse ku kuruza reka ibyo ni ibyo si n'ibintu akoga iri ku dirishya akavana ku dirishya yajya mu cyumba yajya muri saro agahita yibuka ko yashyize mu cyumba kandi ko ari n'umuntu usuguhima akaba yanayiguhereza iminsi ibiri ntagire n'ikintu ntagire n'umuntu unamwandikira waramutse ubu ni nkanjye kabisa nkanjye yanjye uyifashe ndabona n'uwunze umugabo wajyaga kugenda mu mafuti ye agasiga telefone yawe ubundi byiza no kuyisiga telefone ntimukajye muzita telefone ntabwo ariho umuntu arebera umuntu umuntu ni mugari cyane ubundi urukundo umuntu arubwirwa n'iki n'ibikorwa umuntu agukorera hari abambwiye ngo umwanya oya none se n'abantu basanzwe baguha umwanya batanabonana no si urukundo nyarwa nyine ibikorwa si ubwo ni nk'ikihe gikorwa ubu si turi kumwe reka sheri wanjye ntabwo hano twe twaje kwigisha urukundo emusukuye kumubwira ngo sitopu oya nagakwiye kumbwira ngo sitopu iyo ni umusitari ariko agomba gutanga inspiration ku bandi bantu n'abafana be yewe ubuzima bwose social life yambaye n'amakuru urashaka ko tugira inama yego ndisinga murashaka ko mbagira inama ntabwo wagira inama ufite ahubwo wabibaza nka muyango kandi mukazajya uri murakomeza wicisha emusi n'indakubwiye ko afite wowe wakifuza ukivugira wakomeje umwegereza yuko afite nanjye ndafite ariko jiripita sapurayizi jiripita dore jiripita urashaka pita pita ngo ntidusuhuze hano ushaka umujama yambaye neza pita ubonye ukuntu yambaye pita uyu munsi ni ku wa kangari ku wa kabiri decesi iraba
mubyubahiro tukugira. Reka tukulonchinge Peter. Ngwino usuze Tony. Peter twaje tukubwire ko. Tuzosuze Tony byonyine. Agufana nushaka uhite wigende. Ibaze ko. Ibaze ko ari intambaro k'ikimomo. Sharo kinda mu posting. Ariko se. Baze ko makaraka. Ariko Peter ni umwirisi. Reka gende. No kwirisi cy'abantu. Ko navuze ngo dufite abagabo babiri. Hari Phil Peter na Rocky kandi bose tuziko. Yes. Bose byarabana. Ni ukuvuga ngo Peter ngo sukora iki? Ngo ukora iki Peter? Ambo. Peter afite umwana. Nanasti. Nanasti. Uyu nguyu. Ndo Peter araje baruka. Peter mba ndakwinyenda baruzusuze Tony. Byonyine. Dore nundi wiyambariye cape uranyuramo gutya kidogo kidogo nta nubona. Uyu no nguye mo Peter. Babare. Umva umwana ko nakubwiye mubwire bo. Uyu nugwemo ndumufana wawe. Good good. Dani Dani the sound, the sound Dani. Dani the sound. Let's a chama. Good good good. Good good. Dani Tomboji. Omboji. Sinzuko. Oya ki kamera ngo zaye zihari kabisa. You don't know. Karibu Peter. Bino muyangaisa. Okay. Mwana sharinga so server zana safani shoshi Peter uyu numufana wawe banze mbabwire ko uyu munsi ntari gukora none mutumye njya kuri TV walaze wari wambona kuri TV nambaye ingofero sa wapi aho Peter wambaye neza ingofero nari ne none urabanje urinjira ndebe meta yambwiye nkubwiye story rero ibintu nari nambaye nabizindukanye mu gitondo mu mirima nta muri mu rutundi kandi uyu munsi nawe urahinje gukora nje kureba wagwana nubona se ko nazindutse bitandukanye none ako take over mwanda Chris mwanshyize mu kazi reka mubwire ibintu byabaye aha njyewe sinzi ukuntu nifashe gutya mbare ko nakugeranyije ariko njye narebye ababoga arabirinze kandi nkaba nzi Marito Stetra umukopini wawe hari ambabarire ntibahari igitangaza ngo ufite ndavuga dufite Rocky Kimomo dufite Phil Peter basore baburiye koko bashatse bika bibaye ngombwa umwe aza afite gahunda ahubwo ati tugende mu rugo wafatanye Shamba barira ntube wansebeje. Tony yavuze ati. Sheho ari. Phil Peter. Ha Dani wagwa. Dani ufite kibazo ngo. Yavuze ngo Phil Peter. Mani shimo. Semba barira ni muri. None se rata, buretse mbabaze. Tony nibwo ugihura na Phil Peter. Cyamujya muhura n'ubusanzwe muzima busanzwe. Yaragize kumubona ko narago namusuhuje. Mani ubwo mwajyaga muvugana. Nta nubwo mucata. Ntago tuziranye. Ntago tuziranye. Muzi nyine kuri TV. Bara mwiyongeze irindi rimwe ariko nubwo tutaziranye nubwo tutaziranye ngene naragusengeye wari warasengeye ahubwo ngene nari naragutumyeho urumva wenda nanze gusara cyane kuko ntamenye icyo yari yarantumyeho ndaza kukikubwira nyuma y'ikiganiro Dero urebesha kankoraho. Nabuni je bana nara gusengeye ngo Imana izasubize ibyifuzo byawe. Ubwo ntazi byari byo. Ibihe. Ubwo ntazi byari byo ariko whatever. Dani watu wabaye. Philip atavuye gishuka. Ibyifuzo byawe. Zina Tony. Vugisha ukuri. Tony oya hari abatoni benshi. Nta muntu wakwandikiye akubwira ati Tony gutya na gutya. Oya. Ariko kubijyanye n'akazi atari kubijyanye. Kaze kamisha uzi n'ubukene mfite no. Wowe mana kuvuga akazi. Wowe ngewe akazi ndakema ariko kose niriwe nano akamenya. Wowe ari akazi. Mbabarira. Nubwo akaba. Bita mvugira ngo God just.
ntago nzibye. Bazavuga ibintu. Nge wakaza apfa kubarakaza. Ako iyo nyumvise na nta muntu wagutumye avuga ngo ndashaka gukorana na Tony bibi nibi nibi nibi. Shaho ubuga abantu baranyanga umuntu utampa kazi nkuwo koko. Ah ndabimenye ko yambeshye. Ntago bigeze babimbwira. Ariko bizavuga ngo go just. Woze ndamutse ntutse ababyeyi. Kereke ntabwo twakoresha. Igifaransa baravuga ngo adivienne que pourra. Bicaho byagaci. Ni byiza, ni byiza bra Tony, uzunguka abantu, uzagira inshuti, ukire n'abagabo. Urakagira abagabo. Aha. Ndabakire. Mbwira ibintu bitatu ubonye bigutunguye kuri Filipita. Oya mani nawe do bya bindi byacu muri Afrika ukubita no muri ngo ngo kumbe burya ni mugufi ngo burya ngo urananutse okay ngiye wenda sinanutse nariye maku yirutse bimubwire nta kibazo message bagira oya bibi nungwe kuri we oya byambara neza vraiment araberwa Urana kwirukanye ubusa Icyo nanjye nakibonye kabisa Araberwa kabisa Afite namahit Ni mwiza Afite Ekubwirira koza hanya ni koza Ngira indirimbo wakunze Filipita kurusha izindi zose Imwe afitanye na social mula Amata Amata